noneho barasifuye basifuye umuntu adukubita bahita ahita ahita nkubita umuhoro noha aha ngaha nyine mubona ankubita umuhoro mu mutwe kuva icyo gihe sinongeye kumva nongeye kumva ninjoro mu gicuku imvura irimo kugwa nkangutse sinzi ukuntu nagize gutya niba ari shobora kuba nari mvuye muri koma ubu nibwo byibuka nkategeza ko nari naguye muri koma noneho byute aho nkangukiye mu gicuku ngerageza kuvuga nti iyi mirambo yose iri aha ngaha nkajya ndeba ngerageza kureba nkabona kwa kundi ubona inka ziba ziryamye ahantu mu rugo ari nyinshi cyane ariko ari imirambo iryamye baho ngaho ndavuga nti ngerageza guhaguruka nahaguruka nazamuka najya kugera aha ngaha ariko hagati aho nkumva umugongo uri murandye nkagira ngo nimpiri bankubi umuhini bankubisemo unci umugongo noneho uza kugera aho ngaho ngerageza guhaguruka inshuro nk'icumi najya kugera hagati aho ngaho nkikubita hasi najya kugerageza kugenda nkumva ntibishoboka ariko sigiye sinkamenye ko bantemye mu mugongo ubu naha ngaha mu mugongo hose harimo inkovu sinzi niba umuntu yazibereka aha hose bari batemye bashakaga gucamo kabiri naha ngaha noneho ubwo kutabasha guhaguruka nuko bari banciyemo kabiri mu by'ukuri kubabara sinzi niba nari nkibabara ntihari nabaye igiti gusa icyo nibuka cyo nuko nasaga nabi cyane nari igisimba atunaga aho ngaho ku muryango w'ibitaro abandi bose baza bakukumba batwara shiduka sigaye muri sare genyine n'ako kana kambaga hafi ifite icyo yadushigarije icyo rero nicyo tugomba kwerekana guharanira kubaho tukabaho kandi zi neza ko tuzabaho ngiye uko byagenda kose